Ndasuhuje kandi ndabifuriza ibihe byiza. Reka mbaye nikaze mu biganiro byo kuri Rose TV show. Ikaze kuri mwese, nge ndi Rose nishimwe. Kuri uyu munsi rero tugiye kuganira ku bintu noneho bishobora gutuma uba umuntu wishimirwa mu rugo rwawe, by'umwihariko ubwo ku bantu bashakanye. Nimba uri umugore, nimba uri umugabo, niki cyatuma nishimirwa n'uwo twashakanye? Kwishimirwa n'umuntu mwashakanye ni ikintu gikomeye cyane. Ni ukuvuga ngo tugomba kumenya rero zimwe mu mpamvu zatuma koko tuba abantu bishimirwa nabo twashakanye. Umuntu twashakanye aranyishimira. Nimba anyishimira kubera iki? Nimba atanyishimira niki nakora? Niki nakongera kugira ngo uwo twashakanye koko abashe kunyishimira? Niki rero nakora kugira ngo mbe umuntu wishimirwa mu rugo rwanjye, nishimirwe n'uwo twashakanye? Nibyo tugiye kurebera hamwe mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi. Icya mbere ni ukumenya, ni ukwiga uwo mwashakanye. Ibintu bizatuma uba umuntu wishimirwa, ugomba kwiga uwo mwashakanye. Hari umwe mu bahanga yitwa Rusi, ni umwe mu bahanga mu bintu by'imibereho y'abashakanye. Yaranditse ngo, aravuga ngo iyaba nagiraga amahirwe yo kubasha kubona abantu barimo bakora ubukwe muri iyi minsi, abashakana bakiri batoya muri iyi minsi, nababwira ngo iga umugabo wawe, iga umugore wawe, iga ibyo akunda, wiga ibyo yanga, wige ibimushimisha, wige imbaraga ze, umenye intege nke ze, umenye muduze, umenye ibyiyumviro bye, umenye buri kana kari kose kuri we, kugira ngo uzagere ku butsinzi mu by'ukuri mu rukundo rwawe. Biragusaba yuko ugomba kubanza kwiga uwo mwashakanye. Kumukunda ntabwo bihagije, kumukunda ni byiza ariko ntabwo bihagije. Birasaba yuko ugomba kumwiga, ntugire ubunebwe bwo kumwiga, ukiga ibyo akunda, ukiga ibyo yanga, ukiga byose kugira ngo nyine ubashe kumenya mu by'ukuri uwo mubana uwo ari we. Indi nama yatanze, yaravuze ati mwembi nk'abashakanye mugomba kumenyana, mugomba kwigana, ukamenya ibirakaza mugenzi wawe, ukamenya ibimushimisha, ukamenya ibimutera imbaraga, ukamenya igihe akeneye guterwa imbaraga, ukamenya igihe acitse intege, mbese ukamumenya buri kantu ariko kose kuri we, ukamenya kandi ikintu cyose cyatuma, igihe hari ikintu kimugoye, igihe hari ibimugoye ukabimenya, yewe niyo atabikubwira ukabimenya, ukavuga uti ubwo ameze gutya, ibyo ari byo byose hari ibintu bimugoye, hari icyo ngomba gukora. Uramutse utamenye mu by'ukuri icyo mudarimo, utamenye uko byifashe muri we, ndakubwiza ukuri yuko utamenya mu by'ukuri niba koko nyine ntabwo wavuga ngo ndamuzi, ntabwo ushaka kumenya ngo ndamuzi niba udashaka kumenya ibyo bintu byose maze kukubwira hejuru. Ni ukuvuga ngo kugira ngo ubashe kubaka neza, gukunda nibyo, ariko nanone gukundana ntabwo ari cyo cyonyine kizatuma uvuga ngo nzi uwo twashakanye. Iga umugabo wawe. Yarongera aravuga ngo amakouple menshi arimo kugenda atandukana, amadivorce menshi arimo kugenda abaho muri iyi minsi, abaho kubera yuko mwembi nk'abashakanye mugira ubunebwe bwo kwigana, ugira ubunebwe bwo kumwiga, bwo kwiga mu by'ukuri, kwiga ibyo akunda, kwiga ibyo yanga, kwiga kumwiga, ukiga twose. Amakouple rero avuga yuko nyine amakouple menshi agenda atandukana muri iyi minsi, akenshi biterwa nuko umwe muri mwebwe yagize ubunebwe, atigeze agira umwete mu by'ukuri wo kubasha kwiga mugenzi we. Iga mugenzi wawe, bizatuma ubasha kuba umuntu wishimirwa mu rugo, kuko nubasha kubimenya bizatuma ubasha kumenya nyine n'ukuri buze kuza kumutwara. Rero wigira ubunebwe bwo kwiga uwo mwashakanye, ejo utazakenera kugira izo mbaraga noneho zo kumumenya amazi yararenze inkombe. Tangira ubyiga ubu ngubu, ubyitoze, uvuga uti ntabwo ngomba kugira ubunebwe bwo kumumenya. Kusha gusanga hari nk'amakouple menshi ushaka kubaza uti mugenzi wawe arakazwa n'iki, wamuhereza nk'urupapuro ati wandike ibintu 10, ewana ntabone ibintu na 2 bishaka kurakaza mugenzi we. Gusa ngaho uzavuga ko umuntu muzi, kandi nutamumenya nta nubwo uzamenya nyine no kumutwara.
yasoje rero arimo kuvuga ati ishuri ryo kwiga uwo mwashakanye mu by'ukuri ntabwo ari ishuri rigufiya ahubwo ni ishuri rirerire ariko bisaba yuko ni ibintu wiga igihe kirekire atariko birangira mu by'ukuri iyo bihaye umwanya ukagira umwete wo kubyiga ukagira umwete wo gushaka kumumenya mu by'ukuri uwo ari we uko byagenda kose birangira usigaye umuzi noneho ukaba usigaye umuzi kurusha uko wowe wiyizi. Iga mugenzi wawe ni kimwe mu bintu bizagufasha kuba umuntu wishimirwa mu rugo rwawe. Icya kabiri batubwira mu bintu byashobora gutuma nyine ubasha kuba umuntu wishimirwa mu rugo rwawe ni ukubaka imbaraga muri wowe zatuma ubasha kureba mugenzi wawe mu by'ukuri ukaba wabasha kumenya cyangwa se ukavumbura imwe mu myitwarire mishyashya ashobora kuba yakwadukana. Ahangaha biraza kuza kumera nkaho byenda gusa neza n'icyambere kubaka ubwo bushobozi muri wowe bwo kubasha kuvumbura mu by'ukuri ikintu nk'imyitwarire mishyashya ashobora kwadukana. Hari ukuntu ushaka kubana n'umuntu ukabona yatangiye ibintu bishyashya utaruzi, ukabona asigaye wenda ataha amajoro cyangwa se arataha wenda azanye utuntu runaka wenda atabikoraga, ukagenda ubona nyine imyitwarire yindi mishya ukabona arimo arakwitwaraho ukundi kuntu utari usanzwe uzi. Iyo myitwarire mishyashya utari usanzwe uzi ugomba kubaka imbaraga muri wowe zituma nyine ubasha kuba umuntu ushaka kuvumbura mugenzi wawe wamureba gutya gusa, kubaka izo mbaraga zo kumureba ukamureba mu maso ugahita ubasha kumenya mu by'ukuri nimba hari ibintu runaka byahindutse muri we. Ibyo bigendana na biriya byamene ndimo kukubwira byo gushyira imbaraga mu kumwiga. Ukirinda ubwo bunebwe butuma utabasha kwiga uwo mwashakanye, ubwo bunebwe bwikuremo, kubera ko nibyo bizatuma nyine ubasha kuba mubasha kwishimirana mu rugo rwanyu. Icyo ni ikintu rero gikomeye cyane. Ikindi nuko ari byiza kwerekana ubushake inyungu se mu bintu mugenzi wawe akunda, ku buryo nyine nawe abona yuko mu by'ukuri ibintu akunda nawe bishobora kukwenteresa cyangwa se bishobora kugushimisha. Usanga kenshi nk'abagabo bakunda nk'amasiganwa wenda y'amagare, amasiganwa y'amamodoka se, imikino itandukanye n'ibindi bintu bitandukanye, ariko ugasanga twebwe abagore basa nkaho bigira abantu bindeba, ugasanga asa nkaho nta kintu ibyo bintu mu by'ukuri bimubwiye, akanamwereka yuko bitamurora. Okay, bwagiye muri bya bindi oya, ni byiza ko ugenda umwereka yuko ufite inyungu muri ibyo bintu, yuko nawe ushaka kubikunda, ushaka no kubimenya, ushaka no kumenya ibyo ari byo. Kubera ko usanga kenshi twebwe twikunda abadamu, ugasanga umuntu wowe ukunda yuko wenda ari buze kuguherekeza nko gushopinga, kuko abadamu benshi bakunda kujya guhaha imyenda, ibintu byinshi bitandukanye, ugasanga rero wowe urifuza yuko ari buze kuguherekeza, ariko wowe yakubwira ati wamperekeje kujya kurara amasiganwa wenda y'amagare, ukavuga uti reka nifitiye ubunebwe cyangwa se ngiye gukora ibi n'ibi, ugatangira gushakisha impamvu. Icyo gihe ntabwo ari byiza, kubera yuko nawe ushaka kumwubakamo ikindi kintu gishobora gutuma yumva yuko nawe atari ngombwa yuko azajya akunda ibyo ukunda cyangwa se azajya guherekeza mu bintu runaka ukunda. Ubaka imbaraga zikomeye cyane z'umubano nyine ukomeye cyane hagati yanyu nk'abashakanye, ugenda umwereka yuko nyine ufite ubushake mu bintu mu by'ukuri akunda, bizatuma nawe ushaka gutangira umeze nk'ubyigirisha, uri kubyikundisha, kubera yuko nyine ukavuga uti wenda reka nanjye mbikunde, kugira ngo mwereke ko mbikunda, kugira ngo wenda ataza kurakara cyangwa se ataza kubabara, bikazarangira nawe usigaye bikunda, ugasanga musigaye mufite nk'ikintu muhuriyeho mwembi kandi nta kintu kiza nkabyo, ugasanga musigaye mufite ikintu muhuriyeho mwembi kandi mukunda, ugasanga watangiye wigirisha wikundisha amagare kubera ko uzi ko yakunda, bikaza kurangira nawe usigaye uyakunda. Urumva ni byiza, bituma noneho muzubakamo ikintu gikomeye cyane hagati yanyu, kizajya gituma mu by'ukuri mugira ikintu kibahuza, kandi kugira ikintu kibahuza nka couple ni ibintu bikomeye cyane kandi ibintu byiza udashobora kubona ikintu wabinganya nacyo. Icya gatatu ni ugutega amatwi uwo mwashakanye. Ubu ni bumwe mu buryo bwiza bwo kudekuvurana, bwo kuvumburana, bwo kumenyana hagati yanyu, sibyo? Gutega amatwi umukunzi wawe bimubakamo imbaraga
imbaraga nyinshi, bityo bikamufasha kubasha kugufungurira umutima, ukamenya ibitekerezo bye, ukamenya icyizere cy'ubuzima afite, ukamenya inzozi ze, ukamenya imigambi ye, ukamenya ibye byose, kubera ko nyine abona yuko umutega amatwi, bityo bikamufasha nyine kubasha kugufungurira umutima we, umenya imbaraga ze, ukamenya inzozi afite z'ejo hazaza, ukamenya nyine bya bintu byose atekereza by'ejo hazaza mu buzima bwe. Gutega amatwi rero umukunzi wawe ni kimwe mu bintu byiza cyane kandi bituma urukundo rwanyu koko rubasha kuba rwiza, umuntu akabasha kugufungurira umutima, akabasha kugufungurira byose nyine ku buryo uri buze kuza kumumenya, kubera yuko mu by'ukuri ubasha kumutega amatwi. Ikindi kandi nakubwira kuri iki cyo gutega amatwi, buriya buri muntu wari wese wo kuri iyi si, ni ukuri buri muntu wese akenera umuntu umutega amatwi. Rero iyo utega amatwi umugore wawe cyangwa se umugabo wawe, bituma akubera nyine ntabwo akubeshya, ntabwo aguhisha amarangamutima ye, akubwira amarangamutima ye yose, bigatuma uri buze kuza kubasha nyine kubaka ikintu gikomeye mu rugo rwanyu, mukaba abantu nimba nyine uri umuntu utega amatwi, bituma umuntu mukundana akwishimira, kumva yuko afite umuntu abwira, afite umuntu ashobora kuririra, afite umuntu ashobora gutakira, afite umuntu ashobora kubwira ubucucu bwe, afite umuntu ashobora kubwira ibintu ibyo ari byo byose, nyine afite umuntu azi neza ko kuri iyi si nubwo abandi bantu bose bakwanga kumutega amatwi, hari umuntu umwe yizeye yuko ashobora kumutega amatwi. Urumva rero icyo kintu rwose kikugira umuntu wishimirwa cyane n'uwo mwashakanye, bigatuma mubasha kwishimirwa nyine mu rugo rwanyu. Icya kane ni ukubwira umukunzi wawe ikikurimo. Abantu benshi batekereza ko urukundo mu by'ukuri ari ibyiyumviro by'umwe ku wundi, ariko mu by'ukuri ntibabashe kubigaragaza mu magambo. Abandi cyangwa se bakabigumana nyine, bakabigumana muri bo, akavuga ati icyo nzi neza nuko nzi neza ko mukunda, ibindi si ngombwa yuko nirirwa mbimubwira, si ngombwa ko nirirwa mugaragariza nyine amarangamutima yanjye, cyangwa se yuko ngomba kuza kuyamubwira. Rero hari umwiherero mwigeze kubaho uhuza abantu bashakanye, noneho abantu bari bahurije amakupure menshi atandukanye, abakuru, abatoya, noneho barimo kubigisha ukuntu umuntu agomba kugaragariza amarangamutima ye uwo bashakanye, abimubwira, ukabimubwira mu magambo. Noneho abagore benshi n'abagabo benshi basanga mu by'ukuri hari ibintu batajyaga bavuga, hari ibintu bagumanaga muri bo batajyaga babwira abakunzi babo. Umugore ugasanga arimo aravuga ati ngewe rwose tumaranye imyaka 15, ariko yari atarambwira yuko ankunda, yari atarambwira yuko wenda niba mvuye muri saro yuko nsa neza, yari atarambwira yuko nteka neza, ariko wenda nkabona ibiryo natetse abirya yishimye. Urumva nyine akabimwereka mu bikorwa, cyangwa se kumwereka yuko yishimiye wenda ikintu runaka yamukoreye, akamugurira ururabo mu rugero, akarumuzanira. Ni byiza kubimwereka mu bikorwa, ariko nanone hari igihe umuntu aba akeneye kubyumva mu magambo umuntu arimo kubimubwira. Uwo mwiherero rero warangiye abantu bose mu by'ukuri amakupure menshi yishimye, abantu batangiye kumenya yuko ari byiza yuko ubwira mugenzi wawe kariteze ibintu ukunda kuri we, batangiye kumenya yuko nyine ari byiza yuko ufungurira umutima wawe, ukabwira mugenzi wawe, ukabwira umugore wawe cyangwa se umugabo wawe, ukamubwira uti nkunda burya wenda iyo wakoze iki n'iki, nkunda iki kintu kuri wowe, nkunda wenda. Ugasanga hariho n'umuntu utarigera abwira umugore we yuko wenda ari mwiza, kandi mu by'ukuri nimba mubana no kubona ko ari mwiza. Ugasanga rero uwo mwiherero warangiye amakupure menshi yisubiyeho, yavuze ati ni byiza yuko ngomba kwitoza kubwira umugore wanjye wenda ikintu runaka, ariko kandi nkakimubwira mu magambo, apana kubimwerekera mu bikorwa. Abagore nabo bisubiye bavuga bati yewe noneho bya bindi ntabwo ari ngombwa, ntabwo ari byiza yuko mbigumana, nubwo mbizi neza yuko mukunda, wenda nawe abizi ko mukunda, mu by'ukuri akeneye kubimenya, akeneye ko mubwira yuko ari umugabo w'umunyembaraga, akeneye ko mubwira ko ari umugabo w'umuhanga, akeneye ko mubwira ko ari umugabo uzi ubwenge, akeneye ko mubwira ko ari umugabo mwiza. Urumva, akeneye ko mubwira ko ari umugabo w'umukozi. Ugasanga nyine warubizi ariko urabigumana, ati ingenzi nuko azi ko mbizi. Buse nimba abibona yuko mbizi ko yubatse inzu, ubwo arumva ntabizi yuko ari umukozi, ntabwo ari ngombwa ko ngomba kubimubwira. Oya, ni ngombwa kubimubwira. Buriya buri muntu wari we wese kuri iyi si akunda ijambo ryiza,
akunda ijambo rimutera imbaraga. Ni byiza kandi gukorera umuntu ikintu abona ukabona yuko yakibonye apana kubibona hanyuma akabigumana muri we. Itoze n'umwitozo umuntu atangira gahoro na gahoro. Akenshi abantu bakiwutangira usanga nyine arimo kumva bati umuntu bari bumfate nk'umusazira, umugore wanjye nimva mubwiye yuko ari mwiza ntari bumve ko ndi umusazi, ari bumve ko nabaye iki, ari bumve ko na byacitse ibintu maze imyaka 20 n'ingahe ntamubwira. N'umwitozo mwiza uzarebe n'ubimubwira yuko atazishima. Utangira ubyitoze uzasanga rwose ari byiza yuko bimwe mu byiza bigize uwo mwashakanye, bimwe mu byiza gukorera akeneye kubyumva bivuye mu mutima wawe, akeneye kubyumva bivuga mu kanwa kawe, akeneye kubyumva bivuye muri wowe. Ni byiza, ni umwitozo mwiza, muzawitoze. Numara kubitoza uzabona ukuntu uzaba umuntu wishimirwa mu rugo rwawe. Muzajya utaha kwakirana ubwuzu, wishimirwe nyine, ube umuntu wishimirwa mu rugo rwawe. Icya gatanu rero ari nacyo cyanyuma tugiye gusorezaho mu bintu bishaka kugufasha kuba umuntu wishimirwa mu rugo rwawe, no kubaka isura yo guhora uri umuparteneri mwiza, uri umugore mwiza cyangwa se uri umugabo mwiza wishimirwa. Uhora buri umunsi ku munsi umaking sure ko nta munsi n'umwe ugucika, nta mahirwe namwe upfusha ubusa uyu munsi ku munsi wo kuba waba umwe mu bantu bishimirwa, kuba waba umugore mwiza wishimirwa mu rugo rwe, kuba waba umugabo mwiza wishimirwa mu rugo rwe. Ntukagire amahirwe upfusha ubusa uyu munsi ku munsi. Tangira ubyiyubakemo, wumve ko umunsi ku munsi ugomba gutanga affection ishoboka yose ku muntu mukundana, ku mugabo wawe, ku mugore wawe. Wumve yuko ugomba kubikora umunsi ku munsi, ubyubake muri wowe. Uvuga uti kuri uyu munsi niki kintu nakoze gishobora gutuma umuntu wishimirwa mu rugo rwanjye. Umushimire umunsi ku munsi, umubwire amagambo meza umunsi ku munsi. Urebe ikintu icyo cyo cyose nyine wirinde gucika intege. Ushaka ibintu ibyo aribyo byose byagufasha kubaka nyine umuryango wawe kugira ngo ubashe kuba mwiza kurushaho. Kuko ukomeza kubyubaka umunsi ku munsi udashuduka byarabaye ubuzima bwawe busanzwe. Unubitangira umunsi ukavuga uti ni iki kintu uyu munsi nakoze gishobora gutuma mba umugore wishimirwa mu rugo rwanjye. Utangira ubyipo, wibaza ibyo bibazo. Hanyuma niba uri n'umugabo uvuga uti niki kintu uyu munsi nakoze gishobora gutuma mba umuntu wishimirwa imbere y'umugore wanjye. Hanyuma utangire wubake utwo tuntu duto dushobora gutuma uwo muntu wishimirwa. Harimo izo affection. Uramenye rwose utazifuza gutanga affection ku muntu mukundana, ku muntu mubana utakimubona. Kuvuga uti iyo mba ngifite amahirwe yo kuba gihari nakamukoreye ibi n'ibi, ariko mu by'ukuri no mu gihe yarahari ntago wabimukoreye. Byubake rero uyu munsi, wubake muri wowe yuko ugomba guhora kudapfusha amahirwe namwe ubusa uyu munsi ku munsi, yo kuba hari yo guharanira gukora ibintu bishobora gutuma nyine uba umuntu wishimirwa mu rugo rwawe. Icyo rero nicyo dusorejeho kuri uyu munsi. Nawe nimba hari ibintu utekereze ko bishaka kugufasha kuba umuntu wishimirwa mu rugo rwawe, ubikore. Bizakuzanira amahoro mu rugo rwawe, bizabazanira umunezero, bizabanizanira kandi n'ibyishimo, nk'uko ari byo iki kiganiro ubundi kigamije kubifuriza kugira urugo rwiza rw'umunezero, rw'amahoro, rw'ibyishimo bisaga bya bindi mudashaka kubona nyine ahantu mukura, udashobora kubona ahandi wabikura. Ndakwifuriza rero kugira urugo rwiza, ndakwifuriza ko umuntu gore mwiza wishimirwa, ndakwifuriza ko umugabo mwiza wishimirwa mu rugo rwe. Naho ubutaha mu bindi biganiro byo kuri Rose TV show. Mwakoze cyane kubana natwe. Bye.